Iyi foto mubona ya Nkundineza Jean Paul n'uyu ingabire vigitware umuhoza bameze rwose nk'abantu badamaraye kandi uko bibona muri no foto ifoto irara kugaragaza ko aravuye ahantu rwose gusabana nimba wanasambanye n'antu wabimenya ariko biragoragariza image y'ukuntu bibereye rwose mu mubano muzi neza nibyo ingabire vigitware yifuriza iki gihugu cyacu cy'u Rwanda Niwe muntu wa mbere wanga iki gihugu cyacu cy'u Rwanda uyu ingabire Victoire atirengagiza imbabazi nyakubwa wa president wa Republika yamuhaye arakomeza ahungeta umutekano w'abanyarwanda buri munsi yirirwa beshya buri munsi yirirwa agira gute akatariza apa ibintu byinshi cyane umuntu yamuha gashino kanyina ngungwe nawe ngo muhamagare ngo kuririmba ngo ribugwe muhamagare ariko Nawundi ibyo ngiye rwose byo kuvuga ngo nzacike mu buryo bwo kuganiramo na mukanyiko n'ibindi bigarasha bishaka bigomba guhabwa isomo bikanigishwa nanone bundi bushya amateka y'u Rwanda ukabushaka kubimbuza aho nago tuzashobokana nk'ubu nabyuka mu gitondo nkavuga naba abaswera banyina ukajya kubonuka umuntu arabyutse mu gitondo ngo gisukuza mpango we ngo katukana niba ntukana ndamaze gashino kanyuko Ntabwo nshobora kuzarebera umuntu urimo urashaka guhungeta umutekano w'abanyarwanda n'umutekano w'igihugu tuzi neza n'ahantu iki gihugu cyavuye abasirikare aho bari mu mashyamba aho ngaho zanyungwe na hehe hose imbere irimira bakubita suko badashaka kuba baryamye wabo mu rugo buriya uramutse urebije ababisa biyita abanyamakuru ndetse n'abasasenguzi basigaye babaho muri iki gihe abenshi nta bwenge bafite iyo ugiye gukora ikintu nka kiriya urabanza ugatekereza ese ibi ntibifatwa nka harassment ese ibi nk'ibifatwa nka cyberbullying iyo maze kubitekerezaho bituma iyo ugiye kuvuga imbere ya microphone yingiye mureba aha ubanza ukongera ugatekereza ukanashishoza mbere y'ibyo uvuga So uwitwa Nkundineza Jean Paul twavuga ko adakoresha ubwenge mu mivugire ye ndetse ashobora kuba yarabuziburo rimwe rikora n'ubundi riganisha ku bwonko cyangwa se wenda akaba yarabuza kandi kantu gatuma n'ubundi gutekereza nk'umuntu uri ku musarani Ibihe byiza kuri wowe ko subscribe kuri Kasuku Media TV uno mu ngo banyarwanda je kuzo mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda kazi abadukurikirana kuri Kasuku Media TV 5 kwa 5 ndagira ngo mbanze basuhuze nongera kwabwira ko uyu munsi rwose akavura kaguye kazindukiye kuruje ariko nanone ntatinze mu mayira nkuko ndanzwe mbigenza ndagira ngo wenda uyu munsi mbashe kuba nasubiza abantu bakomezaga kugenda batwitinga berekana ko Jesus kuzo mpango na wari umwe mu bantu bajya batukana ariko ngo kubera ikiribu itamukurikirana icyo ni ikibazo cyagiye kibazwa n'ibigarasha byinshi cyane hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bakaba bagendeye ku kirero bakaba bagendeye kuwitwa Nkundineza Jean Paul wiyita umunyamakuru w'umwuga ariko ukora ibintu bya kigegera bikaba byaragenze gute rero Nkundineza Jean Paul numwe mu bantu bagiye babangamira cyane ubucamanza mu rubanza rwa mushuti wa kadasohoka Prince Kid dore ko uwitwa Nkundineza Jean Paul guhera rubanza rutangira kugeza ku musozo bafata imyanzuro uwitwa Nkundineza Jean Paul yakomezaga kugenda aharabika aharasinga uwitwa Mutesi Jolly umwe mu batanga buhamya muri ruriya rubanza Nkundineza Jean Paul kuba yaratukanye mu ruhame si byaba bibaye ubwa mbere cyangwa se ngo bibe n'ubwa nyuma ariko yarabikoze kandi inshuro nyinshi cyane kuba yarahamagajwe kuri ribu ndetse kuba none ahangaha atari mu maboko ye cyangwa se atari mu rugo iwe mu rugo ni ukugira ngo babanze kwanza bamuganirize bamubaze n'ikimutera kuba akora mwene ibyo bintu abandi nabo bakavuga se kuki Jesus kuzo mpango w'utukana bakaba bataguhamagara kuri ribu cyangwa se ngo bagufunga guys niba wenda mushobora kuba mwabona ibimwe mu biganiro ngenda nkora cyangwa se wenda ibiganiro nkora byanjye bwite nta na rimwe nari nabyuka mu gitondo ngo ntuko umuntu kwera katabikwiye
uwo natuka nuko ababikwiye. Sinzi niba nshobora kubyuka mu gitondo nkatuka mu kankiko cyangwa se nkatuka n'undi muntu wari wese ubangamira umutekano w'abanyarwanda, ushobora kuba yabyuka mu gitondo agatukanya kuba president wa Republika, ushobora kubyuka mu gitondo agatuka ubuyobozi bw'u Rwanda. Sinzi niba byaba ari ikosa kuba umuntu ya musubiza mu rurimi yumvamo. Ntabwo uzafata umuntu nka mukankiko ngo ugende umubwiriza amagambo y'Imana utabanze kumubwira ngo gashino kanyoko, kuko nibyo yumva, nibyo ashaka kubanza kumva mbere y'uko umuganiriza ibindi. Niba mujya munabibona, iyaba koko ibyo bintu mbikora nkana kubera ko batabyumva bikaba byababaza, ntago bagakwiye kujya banyitaba ku murongo wa telefone yompamagaye nk'intera hamwe cyangwa z'ikigarasha runaka tukavugana nkagisobeka, aribyo mwe mwisi bitutse nkagisobeka kuki kidakupa telefone ahubwo gikomeza ku kumvugisha. Nukubera ko ibyo gitutimba namusobetse n'icyabanza kumva kugira ngo tunagirane ikiganiro, ariko ndamutse muhamagaye nkanona hanga nkamuhamagara simusobeke simuni simukubita gukantu kagakode baba bashaka ntagashobora kunyita bashobora guhita ngupa ku mwaka kanya. So uyu nguyu bita Nkundineza Jean Paul numwe mu bantu bakomezaga kugenda bakora harassment kuri uyu mwana w'umukobwa bita Mutesi Jolly, umwe mu batanze ubuhamya mu rubanza rwa Prince Kid. Sinu wa mbere uyu Nkundineza Jean Paul avuga n'ibinyoma byinshi cyane, buriya ntago ribishobora kuba yaramuhamagaye kubera ko wenda yakoze ikosa rimwe gusa, oya ni ibintu byinshi cyane akora. Nkundineza Jean Paul hari ikiganiro yigeze gukora avuga ko njyewe excuse wa mipango ngo ndi umuhungu wa bucyana intera hamwe yamaze abatutsi igikondo. Nyuma yaho aza kuvuga ngo njyewe ngo nari kuba ndi umusederi cyangwa se umukombozi. Ibyo nabyo ndabiho hari nk'ibintu ntashobora kuza gusubiza mu kabyaramwe, ibyo bintu njyewe rwose sinafata n'umwanya wo kuza ngo mvuge ngo ndaza kuza ngo kwisobanura ngo nkundi neza ngo yavuze ibi nibi rekata ntago bibaho rwose ntago bibaho rwose. Ibyo ngibyo nukongera ugusubira mu bintu bimeze nk'amatiku no kugira ngo abantu bongere basubire mu tuntu tumeze nk'amacakubiri n'ibiki byose. So jyewe mufata nk'umusazi, niyo mpamvu nari naranabiretse ntigeze nanabyita mbigarutseho kuri ubu ngubu kugira ngo mbashe kuba nagira gute nasobanurira zimwe mu njiji zikomeza kwibaza ngo impamvu Jesu izo wa mipango ribuye itamuhamagara kandi atukana. Sinabyuka mu gitondo ngo mfate umwana w'umukobwa nka Mutesi Jolly watanze ubuhamya mu bucamanza ngo mbyuke mu gitondo ngo mvuge ngo ararya abantu ngo mvuge ngo gutya na gutya gutya, no ntabwo ibyo ngibyo kameme nshobora kuba nabikora. Buriya uramutse urebye ababisa biyita abanyamakuru ndetse n'abasesenguzi basigaye babaho muri iki gihe, abenshi nta bwenge bafite. Iyo ugiye gukora ikintu nka kiriya urabanza ugatekereza ese ibi ntibifatwa nka harassment, ese ibi ntibifatwa nka cyberbullying. Iyo umaze kubitekerezaho bituma iyo ugiye kuvuga imbere ya mikrofoni iyi ngiyi mureba aha ubanza ukongera ugatekereza ukanashishoza mbere y'ibyo uvuga. So uwitwa Nkundineza Jean Paul twavuga ko adakoresha ubwenge mu mivugire ye ndetse ashobora kuba yarabuze iburo rimwe rikora n'ubundi riganisha ku bwonko cyangwa se wenda akaba yarabuze kandi kantu gatuma n'ubundi gutekereza atekereza nk'umuntu uri ku musarani. Ibyo wenda reka tubyihorere. Ikindi kintu ni iki ngiki, ngira ngo wenda mwagiye mubona ifoto y'uwitwa Nkundineza Jean Paul igenda isirikira ari kumwe na nyirabuja bitwa Ingabire Victoire Umuhoza uzwi ku. Iyi foto ya Nkundineza Jean Paul yafashwe ryari? Nkundineza Jean Paul ni inshuti y'akadasohoka yivu y'uwo nguwo ngo ni Umuhoza Victoire Ingabire. Ni inshuti y'akadasohoka, ni inshuti magara. So mu gitondo mbere y'uko uwitwa Nkundineza Jean Paul atangira ikiganiro cyangwa se wenda ahari hose bashobora kuba bahura na nyirabuja, nyirabuja ni umuhereza komande y'abantu ashobora kugenda akajya guharabika n'abantu ashobora gutuka ndetse bakamuhereza n'ibindi bintu ashobora kuba yaza agahimbira umuntu nko kubyuka mu gitondo akavuga ngo nyenda umuhungu kwa bucyana intera hamwe yamaze abatutsi, mu gitondo haho akongera akavuga ngo no ngo papa wawe ngo turamuzi ngo harango mu gashyekero, none ndagira ngo mbibarize ko yavuze ko ndi umwana wa bucyana akaba yarongiye akivuguruza akavuga ngo papa wanjye ngaramuzi ngari mu gashyekero, ubwo uwo bucyana
yancinjije ari mu gashyekero kuri ubu ngubu niyo mpamvu nababwiye ngo Jean Paul ibyo avuga nta bwenge buba burimo reka nze mbabwire ikindi kintu kimwe nkahita nafungira aho ngaho rwose uyu Nkundineza Jean Paul bimwe mu bigarasha byakomeje kugenda byilamanta bivuga ngo yafunzwe ngararara kubera ko yajya gafata zimwe mu njyaburo z'ibigarasha maze agasansibiriza ibyo ashaka gusansibiriza yitwikiriye umutaka ngo wiko ngo afite ingakarita ya RMC ngingo badge ya RMC so uyu Nkundineza Jean Paul byaje kurangira uwitwa Muhoza Benoit ni ikigarasha gituye muri leta gituye mu Bufaransa iki kigarasha ngo ni Muhoza Benoit ikikaba gikoresha umuzindaro rutwitsi wa Facebook witwa ARC urunana France uyu Muhoza Benoit nanone akaba barizwa muri groupe y'ibyihebe cyangwa se mu mutwe w'iterabwoba wa RNC Muhoza Benoit wenyine ubwe ari ni kigarasha muzi n'ibintu ajya yandika cameraman ugerageza ibi bintu mbabarire ubinyuze muri screen ibintu uyu Muhoza Benoit yirirwa yandika uramutubirebye nawe ubwawe n'uburyo yirirwa tukamukuru w'igihugu agatuka nabandi bayobozi agahara bikuru Rwanda rwacu iyo bibonyurarira guys natangajwe no kubona uyu Muhoza Benoit avuga ko Jean Paul Nkundineza yari umuvugizi we kamera umbabarire bino bintu byerekane muri screen je nahise mvugani rwose hari bamwe mu bantu bashobora kuza ahangaha bakagendera mu kigare cyo gupfa gusa kuvuga ari na bya bindi usigaye ubona kuri ubu ngubu abantu basigaye baza baka creating ibintu by'ibi content bira aho ngaho ariko batari ba impact negative bifite ku gihugu Nkubu nabyuka mu gitondo nkavuga naba nabaswera banyina ukajya kunuka umuntu umuntu arabyutse mu gitondo ngo je skuza mpango we ngo katukana niba ntukana ndamaze gashino kanyuka ntago nshobora kuzarebera umuntu uri murashaka guhungeta umutekano w'abanyarwanda n'umutekano w'igihugu tuzi neza n'ahantu iki gihugu cyavuye abasirikare aho bari bari mu mashyamba aho ngaho zanyungwe na hehe hose imbe irimo irabakubita suko badashaka kuba baryamye wabo mu rugo nukubera ko bashaka gukomeza gusigasira umutekano w'iki gihugu abayobozi bacu ntago basinzira bahora batekereza buri munsi n'iki bakora kugira ngo iki gihugu cyacu cy'u Rwanda kibashe kuba cyagira amahoro arambye kibashe kuba cyatera imbere bahora batekereza uburyo iki gihugu gishobora kuba nibura cyaba igihugu kimeze nka paradizo ariko ugasanga umuswera nyina uri kana arange arimo araza aho ngaho akavuga ngo ugashaka gukigikira abarimo rushaka guhungeta umutekano w'abanyarwanda none se uyu Muhoza Benoit mbabwira aha ngaho wavuze ko ngo Nkundineza yari umuvugizi we mumaze kubona nibyo yirirwo yandika ku mbuga nkoranyambaga muvuze iki nizere ko mugize ikimwaro ariko mugerageze ibishoboka byose munagira ikimwaro noneho reka nongere mbabaze iyi foto mubona ya Nkundineza Jean Paul n'uyu Ingabire Vigitware Umuhoza bameze rwose nk'abantu badamaraye kandi uko ubibona muri no foto ifoto irara kugaragaza ko aravuye ahantu rwose gusabana niba wanasambanye n'antu wabimenya ariko biragoragariza image y'ukuntu bibereye rwose mu mubano muzi neza nibyo Ingabire Vigitware yifuriza iki gihugu cyacu cy'u Rwanda niwe muntu wa mbere wanga iki gihugu cyacu cy'u Rwanda uyu Ingabire Vigitware atirengagiza imbabazi nyakubwa president wa Republika yamuhaye arakomeza ahungeta umutekano w'abanyarwanda buri munsi yirirwa beshya buri munsi yirirwa agira gute akatariza apapapapapa ibintu byinshi cyane umuntu yamuha gashino kanyina ngungu nawe ngo wamuhamagare ngo kuriri ngo ribi ngwimuhamagare so nukuvuga ngo tureke abo bantu barimo bahungeta umutekano w'abanyarwanda kandi bafite ururimi bumva twagakwiye kubabwira bakarwumva niho kuza ukambwira ngo ese ngo ko bufunze ngo abantu bavuga igishinwa na Jessica zo bamepanga na bavuga igishinwa kandi nibura dushobora kuba twakomunitiketinga muri icyo gishinwa mu rwego rwo kugira ngo tubabwire ati ibi bintu muhaveho musigeho mukankiko ntushobora kumusuhuza utamuha gashino kanyina ngo azakwikiriza ugomba kumuha gashino kanyina kugira ngo mukomereze
nta numuntu ugiye rwose njya mbwira ngo aze kuza kureba ibintu bya mwoka byarama nta muntu njya mbwira ngo aze kuza kureba ibintu byanyu ni nayo mpamvu nta numuntu njya mbwira ngo akore subscribe mwoka byarama ntago ari ubucuruzi igihe bishakamo bino bintu icyo nshaka gusa ni ukuba nibura basi ibi bigarasha n'izi ntera hamwe byirirwa bishaka guhungabanya umutekano w'abanyarwanda byirirwa bibeshya kandi bizukuri kw'ibintu ko bimeze kuri ubu ngubu mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nibura basi dukommunicating twumvikana umuntu abumvishe ndetse anabereka ibyiza by'u Rwanda n'iterambere turimo turagenda tuganaho ntago nzazango nicara aha ngavuge nk'umu ministre ngo kameme tiseke no ntago nge bishoboye nshoboye kuvuga ururimi rwumva wumva nyine bumva ngari mumbwire kweri ariko umuntu ushobora kuba yavuga nk'ibyo ntekereza ko nta bwenge buzima yabatekereza ariko rwose niba koko uri umunyarwanda ufite ubwenge buzima cyakora nanjye umunsi nabyutse mu gitondo nkatuka umunyarwanda urimo hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda wavuze ibintu byiza nkamutuka ribu uwo munsi zahita impamagara pe ndabisabye kandi ndabivuze imbere y'Imana ariko niba ushobora gufata umuntu w'ikigoryi nka Nkundineza Jean Paul ushobora ngo kuba umuvugizi w'ibigarasha n'intera hamwe ukamuha agashino ntago waburenganyije ntago wamurenganyije rwose ngo akabyara n'ubu ngubu nongeye ndakamuhaye ndanakamuherekesheje ntago hari ibintu bitumvikana namaze kureba jyewe ibyo ibigarasha birimo biragenda bimuvugaho bivuga ngo yari umuvugizi yari iki bakagenda bagacreating ubu fake account ngo kugira ngo bagaragaze ko Jessica zo mipango nanjye ngo ngomba guhamagarwa na ribu ariko se kuki bataza muri account zabo bwite baze bavuge muri account zabo bwite ubwo rero kanze mbabwiza ukuri umuntu wese ufite ubwenge buzima butekereza ntagwe muri uyu mutego wo kuvuga ngo Jessica zo mipango naye ngaratukana umuntu wese urazi uko wabumeze kose ukimara kuvuga ngo Jesus wampaga naratuka ndahita ngo agashino kanyoko migendere yewe ndi kongora ntago mbingira kuza kureba ibiganiro byanjye mwoka byara ko mishyiri wanje niba wumva ko ntukana ese ubundi zo kubirebera iki sinakubwira ngo ukore subscribe ahubwo komeza ukaza ukabireba niba wumva ko ntukana ngiye rwose uzabireke ni pe nta muntu ningira kuza kureba ikiganiro cyanjye uzabireke rwose ariko na wundi ibyo ngiye rwose byo kuvuga ngo nzacike mu buryo bwo kuganiramo na mukanyiko n'ibindi bigarasha bishaka bigomba guhabwa isomo bikanigishwa nanone bundi bushya amateka y'uru Rwanda ukabushaka kubimbuza aho nago tuzashobokana icyo cyo nicyo nkubwira rwose ni nko kubwira umusirikare uri ku rugamba ngo noneho ngo va ku rugamba ngo kubera ko ngo wenge urimo urarasanga amasasu ngo ameze nk'ayabandi barimo barara we ntago bishoboka rwose ibyo cyo mukimenye so mwebwe mukomeze muvuga ibyo muvuga n'ibiki byose ariko nanjye umunsi nahohoteye umuturarwanda uri ku murongo nanjye ribu igomba kuzampamagara erega buriya ribu nubwo muyikinisha barareba ribu ibireba barareba akavuga ati uyu muntu hano yarengere reka tumuhamagare tumuganire isi ribu ntabwo ibereyeho gufunga ribu ibereyeho gucyaha nicyo kintu abantu rero bitiranya ribu ibereyeho gucyaha ariko noneho bamaze guhamagaza bagasanga aho wari ukwiye gucyahwa wararengereye baranahwituramo gake so ni ukuvuga ngo nubwo abantu mujya mumva ngo bahamagarirwa kuri ribu baba bagiye kubaganiriza hari icyo twise gucyaha noneho iyo babona ko barengereye warenze imipaka nka kuriya kwa Nkundineza ngo yarenze n'imipaka rwose yarageze kure cyane niyo mpamvu bashobora kuba none aha ngaha barimo baramucyaha ubucamanza nabwo buri hafi aho ngaho burimo buragenzura niba atarenze imipaka bwaza ngo arenze imipaka bakanacyamuraho gatoya baranacyamuraho gatoya niko bigenda rwose so abankurikira kuri Kasuku Media TV ndagira ngo mbabwire ko mbakunda cyane kandi mbahuza ku mutima mukore subscribe cyangwa murorere.